kwa kundi umubyeyi nyine abakiri ku kiriri yahamagaye umukozi bataravugana amagambo abiri pya inshyi nyirabuja kwita umukozi yego aramukubita maze umukozi aragenda aracaginga uzi ikintu yakoze yaragiye ahita ashyushya amazi ahita afata akana ke k'agakobwa k'agahungu akamenaho amazi ashyushye karashya aragatwika no ku tuntu twako byose urumva icyo kibazo so ndabivuga ngo iki umwanda wo muri toilette turamuzi arawufata uwe awuteka mu biryo yes je ndamubaze se byagenze ngo kuva ukiva hano ngo yirukankaga inzu yose ngo avuga ngo ndapfuye wewe yese ataha ariko mu sashize nk'iminsi nk'ingahe numva arambwiye ngo ahuze ko uyu mwana nzamwiba uko uruhinja se ngo kandi anti ngo uyu mwana ngiye ngo ndabona nzamwiba kuko muraho mumeze neza ndizera ko mumeze neza aho muherereye hose ubuzima bukomeje kubafata byane nanjye meze neza ndashima Imana niba hari aho utameze neza se cyangwa urwaye cyangwa ufite ibindi bibazo byose nagusabira kwihangana nkagusabira kwizera Imana kuko byose birashoboka uyu munsi ushobora kuba utameze neza ejo bikaba bimeze neza cyangwa bikaba bimeze nabi byose birashoboka mu isi ni hasi hejuru nkuko maze kubimenyera rero ngiye nitwa Sauda nije tubana kuri chaîne ya All Love Sauda mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho uyu munsi sinjye ibisanzwe ndi kumwe n'ibyuki bagiye kubanza batwibwire ubundi turagaruka tuvuga icyo turi buganireho tuguhereho kuko ndabasuje banyita Betty Umutoni abanutse muri Life of Three Siblings n'imico yacu okay nanjye ni Tausi umutesi tenda kwitirana Tausi Sauda uri umusiramu se what Tausi muziki ni inyoni wow ni ikinyoni cyiza cyane gisa nkawe ego ni ikinyoni oya ntago ari icya perezida ariko nyine uwo mu perezida yarabyoroye wo mu cyo gihugu cya Tanzania Nyerere ngayego none se mwaturutse muri Tanzania okay baravukana sibyo baravukana nubwo mutaye tubwiye mumaze kutubwira amazina yanyu ariko mugiye kutwibwira none birambuye Umutoni ni muntu ki nibyo byose byaho mwaturutse nabyo tubyumva nkuko nabibabwiye nitwa Betty Umutoni nkaba ndi umumama w'abana babiri yego umuhungu n'umukobwa nkavukana na Mutesi nyine na Tausi nkuko nyine twavukiye Tanzania sibyo nese ko ari Life of Three Siblings wa gatatu ari hehe wa gatatu ni sister wacu mukuru mu rugo ariko ntago abi naha mu Rwanda kuva twafungura chano aje nka rimwe ntago abantu bari bamubonaho ariko nyine nazaza tuzamuzana muvuka muri abakobwa gusa batatu bimera bite birarya wapirata arakubeshya nta buryohe na oya tubwire experience yawe kuvuka muri abakobwa gusa kandi wada mujya kungana karere ndi kubabwira nti mwarakize kuvuka nyine mujya kungana muri abakobwa gusa bimera bite sha sawa nago biba byoroshye nyine nje simbikunda sinzi Betty impamvu avuze ngo biba biryoshye biraryoshye nawe aratubwira ibyo wowe kubera icyo arabeshya guys nababeshya twese tubiganiraho tukumva wapi nago biryoshye ako gusa icyiza dufite basaza bacu benshi bari hafi nyine bataraho tuvukana direct ariko ubona bari nk'abasaza bacu nyine bahafi none se wowe ko bikubihira impamvu bimbihira urumva
ntago tuzi ubuzima bwo kuvuka mugakurana na musaza wanyu nubwo kenshi wenda usanga tuba dufite nk'abo ba brother bo tuvukana kuri baba anti wacu bino nk'ibyo ariko usanga bitaryoshye cyane nk'uko waba ufite musaza wawe wo mu maraso muvukana mwakuranye njye nkanjye nahoraga mbwira mama ngo wabyaye agahungu wumvaga se babikopa kandi nari nabibabwiraga papa yarapfuye ngo nkavane hese ntabwo ati yaranje kabisa shaka uko bigenza so urumva rero kuvukanye muri abakobwa gusa cyangwa kuvuka muri abahungu gusa ntago ari byiza ntago biryoha njye numva byaryoha mu mixins none se nk'ubu ngubu tuvuge urabona mujya kungana akenshi abakobwa nyine iyo muvukana hari utuntu twinshi muba mukorana sibyo nko kwambara mukambara njye nibaza ko byaba biryoshye impamvu nanjye navuga ngo biraryoshye ni uko wenda urabona na uwo sisita mukuru nawe iyo tugendana nyine twese ubona tunga ntabwo wavuga ngo uriya ni mukuru uyu ni mutoya ubona twese twakuriye mu kigero kimwe nimba mama atuguriye nk'imyenda ntabwo yavugaga ngo agiye kugura ngo imyenda ngo sayizi gutya yazanaga imyenda ku buryo umwe aterura uwo abonye akiyambarira ukabona nyine biryoshye dore turi hamwe ariko nanone ku rundi ruhande iyo hajyamo umuhungu nabyo byari kuba ari mushwana nyine nk'abavandimwe twe rero ukuntu twakuze ntabwo twakuze dushwana ntitunabizi pe na mama byajyaga n'abantu b'abaturanyi batuzi nyine twaturanye kuva kera kuva turi abana bajyaga babwira mama wacu ati wagize amahirwe nta nduru ntabwo ibyo bintu tubizi urukundo ruba rumeze gute urukundo ruba ruryoshye ubwo ndi kubibaza na nyine muri mu rugo nko mu cyumba wenda muri kuganira hari nk'umwe bateresa urumva cyangwa muba mugirana story zo noneho kankusetse nyine kwa kundi ushaka nko kuvuga ngo umuntu muvukana hari nk'akantu wamuhisha subizi ko bibaho usanga abana bavukana nyine bahishana ko yakoze utunyanga ngo mugenzi we atabimenya ariko twebwe ubwo aho inyanga ryabaga ryabereye twabaga ari twese story zo urumva nyine ntabwo zijya zishira usanga kenshi na n'ubu ngubu nka Betty yashatse iyo naraye nk'iwabo ajya kuryama saa saba mukicaranye oya ndigenda njye no mu cyumba kankurikira tukavuga inkuru urumva wenda sometimes tuba dukumburanye ya rero urumva na story z'aba ari storyzation na story none se ni iki kintu mwibuka mwakoze mukiri abana wenda twavuga ati aka namwe mukibutse ne kakabasetsa cyane twakoze usetse nk'ubyibuka akantu twakoze dukunda no kukavuga kenshi ntabwo nzibagirwa njyewe umunsi twigeze kujya kuzerera ko ntabwo twakundaga kuzerera noneho umunsi umwe tujya kuzerera noneho mama rero sasa turatinda kandi ntabwo twajyaga dutaha mu rugo dutinze ariko uwo munsi twaratinze kandi mbaza ngo gutinda nisanga ubwo hari saa moya cyangwa saa 12 ubwo byari byacitse dusanga umukecuru yaciye igikoni umutaka yari afite umutaka wacitse aradukubita twariye inkoni uko turi batatu niko kantu numva niko kantu nkunda ngiye kwibuka cyane kuko izo nkoni sinzazibagira yashaka kantu kamva twese ntitujye tukegera kuko uwo munsi utumva kubwira gutyo twarakubise bizeriye ku buryo twamaze nk'iminsi 2 turyamye mu buriri tubitekerezaho twaga turi kumwe ahantu hose ntago twakundaga gusigana story nyine duhora icyo umwe abonye na n'ubu iyo abonye ikintu ahitamo amagatuza ukuntu bimeze gutya nka chat zacu uzigiyemo wakubira aba ari udushya uwo musitani wundi nawe arubatse ari wowe nawe ninde washatse mbere niwe ubwo none se nk'ubu urumva nyine mwarakuranye mukura muri batatu
bigeraho ubwo arashaka aragenda bimeze twebwe rero urumva twahise dusigara twarabana urumva tumaze twese kurangiza segonderi twabaga mu nzu imwe mu rugo ntabwo ari i Kigali nyine twahise tuzi Kigali tuba mu nzu imwe we yaragiye dusigarana mu nzu na Tawusi nta kintu cyahindutseho cyane kuko n'ubundi twagumije gutya nimba akazi karangiye saa 11 uri he dutahe cyangwa ducaha tugahaca nuko ntabwo twigeze tugira irungu none se umaze kumusiga dorasigaye wenyine chance igihe byabaye bibi urumva hari nk'igihe mba mfite nyine nk'inkuru nkuko hari nk'utuntu nabonye numva ndi excited cyane nko kutumubwira nyine nkareba nk'amasaha wenda ngiye kubimubwirira nkabona ntabwo byavamo hari n'umunsi muhamagara niyitabe iyo muhamagaye niyitabe rero ndababwira ngiye bofu nayo nanamubwiye ngo nizere ko bete nzaguma nkamubona nk'uko bisanzwe urumva rero ntago nta kintu urebye cyahindutse cyane ndetse nk'uko nguko urumva iyo uhorana n'umuntu turi mu rugo urumva turi hamwe ako kantu nyine nkabonye mpita nkamwereka cyangwa ariko usanga akenshi nsanga mesaje ze nyinshi zo mu ijoro nka saa 7 atabasha guhamagara wenda n'urugero yageze nko mu cyumba akanyandikira cyangwa akanyoherereza akantu nanjye usanga akenshi namukubise nk'ama voice note mu gitondo akayabyukiraho so urumva nta kintu cyahindutse cyane nuko gusa tuba tutari hamwe kandi kenshi dusigaye dukunda kuba tunari hamwe biri no mu bintu byatumye dufungura cyane kugira ngo mugumane ntituburane twaraburanaga cyane turavuga atari kubundi reka dukore tujye tubonana buri munsi kandi koko igihe tuyifunguriye mu cyumweru tubonana kenshi ubwo ni ukwangira ngo ntago rikiri byinshi turabonana cyane ngawe tuganirize rero nk'umuntu wubatse umaze gusiga abavandimwe bawe ugiye mu rugo wumvishe umeze ute numvaga nazi ibyo ari byo nawe ubukwe buri nko hafi hari igihe najyaga twicara nkamutera sitori nkamubwira ariko si ubu kuko nyine nari nzi aho nzajya kuba najya ngo ariko ubu ningera ruguru iriya yabaga Kabeza ngiye Kimironko urumva mu bintu byose kandi nkabwa ngaruka gusumute ngo ningera ruguru iriya ningera ruguru yagakoze foto urumva naga numva ntazi ibyari byo nkumva ntazi ubuzima bwo kubaho ntari kumwe nawe mu nzu nkajya mbyibaza nkumva birande ubwenge burandenga ariko kuko nyine nagezeyo njya mu byo kubyara ku bandi kumwe n'umugabo wanjye nawe yarabibona ko byahindutse kandi koko nawe yarabizi yuko inshuro nyinshi nabaga ndi kumwe na Tawusi niyo rero namubwiraga ati ngiye Kabeza kureba Tawusi shana aragendaga ariko nyine urumva hahita hazamo kubyara iyo ubyaye babizi inshingano zirongera na bya bintu byinshi byari bikuri mu mutwe bisa nk'ibigabanyutse abantu benshi wari ufite wakiraga imbere basa nkaho bigiye ku ruhande ugatangira kwita ku mwana mbyaye rero byabaye nk'ibigabanyuka nyine uranabyakira yaza kunda ariko akenshi usanga nabaga ndimo mwinginga waje nkakubwira ndamusaba ngo aza kuraza waje ukarara hano waje nkakubwira kumubona rero naba yagurutse ibintu byo kurara ubundi niko kabazo nicyo kibazo ako se muraje muri rwego ntago afite umuraza kurara mu rugo ukagenda mukaganira nkuko murara muganira ijoro ryose nubwo abanyiruka umva rero nkubwire azaza agenda akora icyamujyanye nawe ibintu byo kuza kumuganiriza ntago uze ko umuntu akigera mu rugo nawe bishobora kuba byarakubaye nyine iyo ukigera mu rugo utaramenyera sibyo ugakumbura ubuzima wabaga ukiri iwanyu urumva nkuko mwabaga muri kumwe ukabikumbuka bwese uko njye nanjye nirwaga ntesha umutwe abakozi ndeba mwaje mukandaza mwaje mukamara icyumweru mu rugo urumva hari nk'igihe n'umugabo wenda byuka agenda ukirirwa mu nzu ukabona iyo nzu ukabona iyo situation ntabwo urimo urayiyumvamo kabisa
ugahita utekereza tuye ubundi nabaga nigendeye nibaga nibereye muri gahunda zanjye ariko ngomba kuba ndi hano natubwira ushaka gusanga hari aka depression kamufashe kubera yagiraga akaguru uyu nguyu naramusengeye ngo Imana iza ariko birijyana kugenda nabaga ngenda nyine yakundaga kugenda nyine like nk'umunsi hatari umunsi w'akazi cyangwa se avuye ku kazi we yakundaga kuba yagiye gusa ese uri hehe wenda n'urugero tutari hamwe ariko akenshi ahantu henshi wasangaga turi kumwe so rero ugasanga yakunze kugenda namwe atesha bizakoroshya noneho katurebe kuntu bimeze nabyakiriye kugira ngo umenye gushyira akaguru hasi kugira ngo ishyire akaguru hasi n'umwana wakanshyirishije hasi imbere n'undi ntabwo byatinze ntabwo haciyeho igihe kinini ngo mbyare nahise mbyara umva akaguru ndakibagirwa ku buryo navugaga se ubu ahantu najya kwicara nzi ngo nasize umwana wenda namusiganye n'umukozi nta n'ikintu wenda kinyungukira nagiyemo ubwo byaba ari ibiki mbega amaze kubyara umwana niwe navuga watumye numva ko ngomba kwicara mu rugo cyangwa ngo ugera ku ka depression mugani we urakagira uba wumva nyine uzarebe niyo umaze kubyara harimo ukuntu uba mu rugo ukajya ngo nta n'inshuti wagize cyane ukirirwa na telefone ureba ukaza gusanga umuntu waguhamagaye n'umugabo wawe gusa ukabibamo bimeze yose nkavuga harya ubusumu byagenze gute kandi mbere nabaga mfite inshuti dora tuvugana twabonanye maze kubyara mbona abantu bose bancitseho none ko nawe utabasura telefone iba kwirebera kuri Instagram kwirebera kuri YouTube ndavugasha ibi ubuzima ni bubi abantu se nabakoze iki ariko biterwa nuko nyine nabo baba batakubona nimba ari gahunda bafite mbere barakubwiraga ukaba muragiye uyu munsi baragushaka ntibakubone ejo nibiba kabiri bahita bakureka noneho nibagira na gahunda nta nubwo we bakwibuka no kuguhamagara bikagera nongeye kongera kugarura urukundo n'abantu cyagiye nyine mvuze ngo nabyaye abana hanyuma y'umwaka n'igice mbayeho muri ubwo buzima ibyo rero nabyo bijya gutera depression nyine urutekereza ukumva urihebye urigunze ugatangira wenda kwibaza ko abantu bakwanze kandi ntabwo baba barakwanze ni kwa kuri nyine baba barakubuze ariko urumva Betty we agiramo n'akadefo ko kutita kuri telefone ushaka kumuhamagara ntiyitabe ni wa muntu utajya ufata umwanya nyine ngo yumve ko bimushishikaje agiye guhamagara umuntu urumva si byo ninde wabyishingira nta kubona ashyireho no kwirirwa aguhamagara uyu munsi aguhamagara ejo baramutira we iyo urahamagaye usanga abantu ushaka ko baguhamagara iyo uri muri restaurant ushaka kubera iki wamugana abagore badakunda gufata telefone icyo nacyo ni ikibazo urumva ugasanga abagore benshi uramuhamagara inshamagara nanjye ndimo ubu barimo barakureba bumiwe ujya muri ikiganiro bakahita bavuga ngo wivuze ariko ngo nawe witanze nanjye ko najya nsubiza amashaje hari igihe uba wumva umwanya wa telefone utawufite pe nukuruka ukavuga se ubu ubona ibintu byakubanye byinshi noneho cyane cyane iyo harimo abana ibintu biba ari byinshi ubu kubita ukagaruka ngaho ukavuna noneho urabona nk'iyo ugiye kuvugira kuri telefone bigusaba umwanya munini kwicara nkavuga se njya kuvuga ngo ngiye guhamagara umwanya ndi bute ndimo mvuga sinaba ndangije gukora ibi ngibi wenda wabivamo ukumva urashaka kuryama ngo uruhuke ukaruhuka nanone ukabyuka abana bongeye ka kazi ka mu gitondo kongera kitsubiyemo mu mugoroba nimugoroba wenda n'umugabo arabatashye nubwo buzima wiberamo ugasanga abantu bose barakwibagenewe none n'abantu ngira ngo bagere bakavuga ati nuriya nawe ntashobotse natwe katumwiborera biriya bintu birababaza kandi wowe mu mutima ukumva urashaka abantu baguha keya ukumva urashaka ko bagukeye ujye mwakira keya zo mwatanze nabaga mubaza se we ko uyu munsi utigeze umamagara ku buryo umwana wanjye mukuru byageze nyine amaze kumenyamo ubwenge iyo yumvaga telefone yanjye isoni atangiye kuvuga atangiye nk'ishuri
kuko urumva uwa mbere nahise mukurikiza vuba vuba ntabwo ashyize mu mwanya munini nagiye mbaye nk'aho ngiye gusa nk'aho mpuguka mbona umwisi wa kabiri noneho umukuru agakora nyine kamaze kumenya nko kuvuga gatangiye ishuri yumvaga telefone yanjye akaba ngo mami ngo anti mutesi aragomba gatari anti mutesi ni dadi azi ko abo bantu babiri ari bo nyine ngira muri telefone yanjye shanga byibaza nkavuga atari ko mana yanjye inshuti zanjye zaranyanze mwese niko biba cyangwa niko bigenda akenshi pe akenshi niko bigenda urumva umugani kuko nawe ntubabonera umwana noneho bakabona n'izo gahunda zabo mwajyanagamo ntukizijyamo urumva nyine basa nkaho bakwiexcludinzemo gake ariko ngiye narabasaranaga nkavuga muze basi mbatekere muze mbagirire ikindi ukababeshya bese biri butume baza kuko irungu ryo riba rihatari pe hatari irungu ry'umugore hari situasiyo ugeramo ukavuga ati mu buzima nshobora kuba ariko igihe kiragera ukabimenyera ugomba kubimenyera utabimenyereze wabigenza urabimenyera nanjye koko iyo telefone narayumvaga nkavuga ati biriya ni mutesi umamagaye kuko nagenda ngasanga niwe amasaha wenda ari aya pose yagera nakumva telefone hano umugabo umamagaye urumva ntaramureze sawa siragura naramuhamagaraga nkubwira numva wowe kutigeze umamagara bimeze bite ukagira ngo ni nk'ideni afite urumva ako niko kamaro k'aba siblings sibyo nyine kugufasha aho byaje none muri icyo gihe wari urimo cyo gushaka sibyo umaze kugera mu rugo ni ibiki byagucanze ukavuga atanga rwose biranze ko ari byinshi ni byinshi ariko reka wenda muri ibyagiye numvishe nyine ubwenge butakaye icya mbere harimo abakozi icya kabiri situasiyo yambayeho ikintu cyambayeho kirenze umwana wanjye ashya yarahiye ashya akaguru n'iki cyamwokeje amazi yagiye nyine yari afite nk'amezi 6 kwa kundi umusiga muri salo ushyize amazi ngo mwibase ugiye kumukaraba ntari nayafungura ngiye kuzana nimba ari isime nimba ari amavuta simbizi ahita akamba yiruka nkawe ahita ashyiramo akaguru gushasha birababaza ako kaguru buri gihe ubwenge iyo nyama mana we nahise numva imzimbanye nto numva mbuze aho nkwirwa ndavuga ati mana yanjye none nkuwama nka mama akaza akicara hano cyangwa bakambwira ngo itahire umusiga kuko ibyo bintu numvishe mbuze ukuntu mbijera ibyo bintu bibiri nibyo bintu ariko nanone cyane abakozi none se abakozi bagucangaga bagenda kwa kundi kugenda kuza nyine bakakunanira ejo akaba yagiye ejo wazanye undi ejo yagiye cyangwa se n'igihe ahari ugasanga nyine ni wa muntu uhora ugustress subizi abakozi ibintu bigira abakozi nabo baranstresheje mu rugo numva none se mu by'ukuri hari igihe abantu babona nk'umuntu uri mu rugo sibyo abakozi agenda ejo akagenda kwa turiya munyirabuja niwe mubi urumva badashobora kumva impamvu ngize imana mpuye n'umuntu wagize ikibazo nk'icyo ngicyo cyari umuntu warambwiye ngo nzabaganirize kuri iki kintu nyine mu by'ukuri bigenda biterwa n'iki yego njyewe ndabizi kuko nanjye mbibamo ariko turi kubariza abandi aba ari wowe mubi cyangwa njye rero buriya reka nkubwire wenda si ukwivuga neza cyangwa ngo iki ngerageza buryo ki mbana neza umukozi umva aho kugira ngo umbone navuganye nabi n'umukozi kuko kuvugana nabi n'umukozi nayo ni iyindi risike ndabitinya mba numva nese urasiga umubwiye nabi mu kanya umusigira umwana ugenda urumva ibintu wajya gukora wabikora ufite amahoro hari abantu ariko bitaba bifite icyo bibwiye ni wahandi rero usanga umukozi yagiriye nabi umwana wawe njyewe mfite nka experience ntoya y'icyo kintu cyavuze ngo umukozi nyine ukuntu ushobora gusiga umwana nyine umusigiye umukozi njyewe nzi umumama wigeze yari atwite kandi yari afite abana benshi kandi bajya kungana noneho umunsi umwe umukozi amutesha umutwe
kwa kundi umubyeyi nyine aba akiri ku kiriri yahamagaye umukozi bataravugana amagambo abiri pya ishyi nyirabuja akubita umukozi yego aramukubita maze umukozi aragenda aracaginga uzi ikintu yakoze yaragiye ahita ashyushya amazi ahita afata akana ke k'agakobwa k'agahungu akamenaho amazi ashyushye karashya aragatwika no ku tuntu twako byose urumva icyo kibazo kuko yamukubise iki gusa kumukubita gusa noneho uribaza ko hari n'umukozi wagushyirira nk'isumu mu byo kurya mwese agahita abica gukubita abakozi ntabwo ari byiza ibaza ubwo bugome kuko umuntu agukubise iki ukahita wangiza niyo mpamvu ntashobora gutinyuka icyo kintu njyewe ashobora gukora ikosa burya wenda iyo umukozi amaze nk'icyumweru ibyumweru bibiri uba wamaze kubona ko ashobotse cyangwa adashobotse iyo ubona ashobotse uba uzi ko ashobora no gukora ikosa bimucitse ukaba wamubwira ukamubwira ati iki kintu si cyo singishaka jya ubigenza gutya niko mbishaka hari n'uba uzi ko adashobotse aho kugira ngo ngere mbe nkubona ko adashobotse akora ikintu ngende dutongane nindangiza nambare ngende niyo naba meze nese narabyaye namwirukana ibaza ngiye nk'icyo ngicyo ndumva kinteye ubwoba ufasha umuntu sibyo ugufasha mu rugo byonyine nawe ni harassment amukoreye umukubise si umwana mu by'ukuri sibyo ariko kugira ngo akwihimureho akubabaze kuko azi ko hari aho yakora nyine kugira ngo akubabaze byanyabyo ku mwana umva abakozi imana sinzi njye hari igihe nagize ndavuga nti rero reka ndeke abakozi mara n'amezi nk'6 nabaga ndi mu rugo nyine nta shuri nabaga mfite nta kazi nari mfite nabaga ndi mu rugo umwana mukuru agenda kwiga umukurikira nyine tugasigarana mu rugo numva naravuze ngo ndabiretse nibaze se ubu bazajya bazabana none hari n'ukuntu baza ngira ngo bakabona murenda nko kungana reka njye nshaka udutoya tw'utwana dutoya nyine turi buze nkajya nkabwira nyine kakabona nyine ko nanjye nkazi ndi mukuru ariko natwo nyine ntabwo tuba twemewe ubona kuri mukoresha akana banagufunga kuzana abo rero araza abone murasa nk'abangana uramubwira ikintu yumve nyine afunze umutwe mwana we numva birandenze ndavuga se nzakora iki mutima arambwira ati rero bireke baveho nk'amezi 6 birananira nk'amezi 6 ashize numva birananira numva birananira ndavuga ati none reka njye mbazana nananira agende wamuganira abaturanyi nibo baba ikibazo bakaba batura mugore nta kandi ntibazi n'impamvu shamana noneho ukareba uburyo uba wabafashe neza wamutwaye neza ugakora ibishoboka byose ariko akanga kakunanira ariko hari n'abanyirabuja badashobotse sibyo nabo barahari urumva nyine kugira ngo umukubita biya gukubita umuntu ugufasha mu rugo ni amakosa akomeye kubera ko abagufatiye runini abagufatiye ubuzima muri make ubuzima bwanyu ubundi buba buri mu biganza murya ibyo yatetse ikintu cyose kigera ku buzima bwanyu aba yakigizemo uruhare akagikoraho umva kumukubita nyine ntabwo ubuzi kwanza reaction y'umuntu kuna reacting ari n'igihe wamukubita akakwishyura ahubwo kugira ngo twike umwana yanyishyura nanjye aho kugira ngo atwike umwana cyangwa agire nabi umwana wankubita ukandangiza ariko ikibazo nawe iyo ari umuntu ufite ubugome aravuga ati nzaho ndi bukomeshereze umwana aba yumva ariho hantu kimwe na babandi tujya twumva ngo wenda ngo batetse abana simbizi mbyumva amakuru babatetse ntabwo byumva umuntu ngo yaraje ngo bamutekere umwana niba baramuteka cyangwa ubwo bamushyize uwo nzi njyewe ni wa undi washyize umwana mu ngunguru yari mami we mukase yari mukase hari n'abababagara bakamukoze akanamugutekera akamukugaburira none se ubwo nibaza uraza ugataha mu rugo
bakakugaburira ukarya umwana utayumvishe ariko mu by'ukuri ntago mbizi niba ari byo ni kwa kundi umva story ahantu ngo umukozi byaravuzwe mu Rwanda cyangwa n'inkonzi urumva ngo umukozi yari afitanye ibibazo na nyirabuja ntumbaze kuntu byagenze nyirabuja arataha kwa kundi utaha nyine unaniwe ugize iki ntiyashakisha umwana wenda ngo anamenye ngo umwana ari he aramubaza abaza umukozi umwana ari aramubwira ngo araryamye urumva ajya ku meza ararura abona yatetse inyama ariko mu by'ukuri ntiyamenya nyine ngo abone ngo izo nyama zitandukanye n'ibindi urumva banangewe none ibyo bintu birimo gushaka gusetsa umuntu kandi bibabaje mbere nyine utawumva ni filime ngo none yaramutetse umutwe awuryamisha mu buriri arorora mu buriri bwande bw'umwana arorosa ngagiye niba inyama yarazire niba atarazire ntumbaze ariko yagiye kureba akuyeho ntabwo nshaka kuvuga na birota mwana yanjye we ibaze ubugome bungana gutya ubwo ikintu naringiye kwibaza bitangaje ikintu naringiye kwibaza nibajije naringiye kwibaza uwo mumama we wagiye kuza kajya ku meza iyo winjiye mu nzu ushobora kugira ikintu na kimwe ukora kuri njyewe ntabwo bishoboka kuko byone niba natinze no gutaha buri kanya ndaba ndi kuvugana n'abana ndamuhamagara mumpereze tuvugane n'utazi kuvuga mushyiraho akavuga da ariko nkabyumva urumva noneho ukibaza umuntu uratashya mu by'ukuri urananiwe turabyumva umuntu aba ananiwe pe hari igihe uba byanze nyine ariko ni gute ushobora gutaha tuvugenda akenshi umuntu atashye ahita ajya muri dushe sibyo ukabona kujya kurya ukajya muri dushe ukajya ku meza utaramenya ngo umwana ari hehe niyo yaba nasinziriye ubwo urumva niwe ugeze mu rugo se aravuga ati kambanze ninjye ubusa umutwe koko bakuyeho ntibishoboka ndorosorana n'abakangura ni bya bindi usanga nyine hari abantu bikunda sibyo yiha umwanya cyane urumva ugataha unaniwe ukumva yuko nyine unaniwe urumva ko umwana nimba usanze yasinziriye nibyo nyine nanjye reka noge n'igihe ndyame tuzabona nejo ariko hoye nk'ibyo bintu nk'iyo nkuru nk'iyo umuntu ayumvishe nibwo uhita uvuga uti ariko nyine urumva uwo ni ubugome ndengakamere ariko mu by'ukuri hari ikintu cyamusembuye gukora icyo kintu sibyo turakenda kuvuga ko ari umusiriyo kira nk'uko twabonye ba kazungu n'abandi bashobora kwica umuntu nta mpamvu ariko nk'umukozi inshuro nyinshi ajya gukora ubwo bugome hari ikintu nyirabuja yamukoreye hari icyo bamukoreye sote banze kumuhemba cyangwa bamufata nabi nk'ibyo byose cyangwa hari abo numvisha ngo bashobora guteka inyama bakabagaburira ibijumba urumva nyine ukamumaltreta ukibagirwa ko uwo muntu nawe ni umuntu nkawe afite amaraso afite umuryango akuromokamo urumva ugasanga uramumaltrete nawe akavuga ati nanjye nzakwihimura kandi ahakubabaza ndahazi niyo mpamvu rero icyo kiganiro n'ikiganiro twigeze kubikora nyine biri kugikora kuri channel yacu kirambuye nabivuzeho pe ndavuga nti umuntu uriya mwana iyo ugiye kumuzana mu rugo mu nzu iwawe saba yabaye nk'umuryango umuntu usigira umwana wawe wivaniye mu nda n'udataha umuryango aba yabaye nk'umuryango ni ukuri umuntu ugutekereza uba ukwiye kumukorera ibintu binarenze abantu turikunda sibyo turikunda mwana we iyo ngeze noneho nubwo bwose bantesha umutwe ariko mba numva nabavugira pe iyo ngeze ku kubavugira numva bindenze kuko hari nk'abantu benshi nzi baba bada agaciro abakozi akumva ko umukozi nyine ni iryo jambo umukozi ari aho ngaho ni uwo gukoropa ni uwo koza ibyombo ni uwo kumurebera abo bana kandi nibyo byene ntabanze ngo agaciro icyo kintu ko amurerera abana umuntu usigira umwana wawe mana yanjye ahubwo ubwo no kumwiguraho sibyo kumwiguraho ahubwo wataho ugataha umubwira neza umuvugisha neza ku buryo abona ko ufite n'ubushobozi ukajya umukorera utuntu nimba ari ipad akeneye ukayimugurira nimba ari ako gakorogati ukakamugurira nawe akabona ko aba muri famille ari kubitubwira atubwira ati ngiye abakozi banjye ndifata nkagenda nkamugurira
ipaki ya pade nkayishyira hariya kuko mu by'ukuri aya mafaranga baba bahembwa ntabwo ari amafaranga Nta kintu menshi abamarira. niba yohereza iwabo tuvuge nimba ahembwa 25 akohereza iwabo asigarana iki naho gukuramo icyo gihumbi cyo kugura pade kuri we n'amafaranga menshi pe urumva abenshi baranabyaye agomba kwita kuri uwo mwana agomba kumugurira mituweli agomba kumugirira iki gufata icyo gihumbi ukamugurira pade uba umukorera ikintu gikomeye urumva kandi mu by'ukuri wa mugani umuntu ugusigaranira urugo muri rusange urugo rwose uziko aba ari ufite ati tukunda nyine kubiganiraho na Betty ndumva nkuko yabivuze twigeze no kubivugaho twabigezeho debate rimwe kuri channel yacu no kuvuga ngo umukozi okay niryo jambo dukunda kurikoresha twarimo kuvuga ngo nyine uba wumva ari jenanye nuko gusa icyo gihe twarimo kuvuga ngo tumwite umukozi kuko niryo zina rye nawe akamakanya umva yari umuntu dudufasha n'abantu badufasha mu rugo yego abatantine akajya abwira umwana ngo ntukanyite tantine izina ryanjye aba yumva yamugize mukuru ariko gusa ikintu tuba dukwiye kugarukaho nuko badufitiye ubuzima rwose Prince umufata nabi Prince ashaka kugufata nabi kurushaho jewe nzi noneho njyewe nzi umukozi urumva watekeye abana so ndabivuga ngo iki umwanda wo muri toilette turamuzi arawufata uwe awuteka mu biryo yes awuteka mu biryo urumva abana bagiye kurya umukuru arabyumva urimo uribaza iyo njyewe ni story nzi neza ntabwo ari ibintu numvishije urumva nzi neza abitekamo uwo mumama yaragiye gusara umukuru yarabyumvisha kandi umutoya yari yariye urumva ntiyabimenya ubitekeye umwana muto cyariye na peti nyinshi hanyuma umukuru agiye kurya avuga ati no ndumva ntazi ukuntu bimeze baba babimenye gutyo babibwira mama wabo baramufunga urumva rero hariho n'abagira ubugome kandi nta n'ikintu babatwaye pe ari kamere yabo so rero urumva ko niba umuntu ashobora kugira umutima mubi utigeze unabigiramo uruhare ubigizemo uruhare bya kidaburinga bivuze ngo biba bikwiye ko kubafata neza pe kuko ntabwo ubuze umutima we nese ubu mu by'ukuri ubwo umwanzuro ni uwo kuko turabakeneye inaha ntabwo turagera kuri iyo level yo kuvuga ngo ntabwo tubakeneye yego ushobora kwikorera ko biravunanye cyane kuko bizasaba ko ushaka umuntu usigira urugo ntabwo uzasiga urugo rwonyine sibyo niyo abo bana wenda ufite abana bajya ku ishuri mushobora gushaka mu byahanja cyangwa iki ariko usanga nk'umukozi wenda wa leta nyuma y'amezi 3 abyaye agomba kujya mu kazi ariko agomba kandi gusiga umwana ubwo mu by'ukuri umwanzuro ugomba kuzavura umwanzuro rero njyewe kuko urumva ushobora kumufata neza akakubera mubi twirengagije abo nyirabuja babi abo ngabo Imana izabibariza ku giti cyabo ariko wa wundi umufata neza nk'uko watubwiye ati ngendagereza kumufata neza uko bishoboka byose ariko bikanga bakananira sha umva njyewe nko ku giti cyanjye umwanzuro nafashe nk'ubu ngubu abana niyo bamaze gukura wese ndabose bavuga ngo barabyuka bajya ku ishuri nta kintu biba bikubwiye niyo yaza akamara n'icyumweru ukabona ntashobotse aragenda ariko njyewe umwanzuro ku giti cyanjye nafashe naravuze ngo nyine yes ndamukeneye kandi ngomba no kumutunga ariko nanone sinzamutunga namwishimiye azaza nahagera njyewe mu bushobozi bwanjye mu bumuntu bwanjye nzakora ibyo nsabwa cyose pe mufata uko ngomba kumufata mukunda uko ngomba kumukunda muheri bete uko ngomba kumuha ribete nimba nashobotse azahaguma ninzajya mbona adashobotse ntago nafata umwanya wo kuvuga ngo ngiye kwirirwa ngurukana nawe uko kuntu baza bagenda ntago byafekta abana kubona amasura menshi mu maso yabo uzi ko byari byakubaho umukozi kujya kugenda kandi pe yanakubabaje wumva ubishaka ko agenda ariko yagiye kurenga gate kumva amarira agiye kugwa kubera umwana amaze kumumenyera uwo njyewe iyo nzi ngo ari bugende ndamureka
abana bakabyuka bakagenda ku ishuri ubwo nawe baba bakimara kugenda nko mu masambiri nkamubwira itunganye ugende ubwo papa wabo nk'iyagiye kubazana ugaza batera baturuka kuri gate avuga ati rero burya tantine ntabwo muri bumusange mu rugo ndavuga nuzi ubibabwira bajye kugera hano babyakiriye basohoka muri class avuga ati rero burya tantine nawe uhari yagiye gusura iwabo bakaza mu muhanda n'icyo kiganiro bakagera mu rugo ariko azagende bahari Dine mubi nawe akenshi usanga abana bamuzi uzi ko abana babona umutantine barangiza uwo mwana mwiza pe nawe ubibwirwa n'ukuntu abana bamukunda ariko njye mbiyonda nko ku bana ba Betty uwo mutantine utari umwana mwiza nyine urumva utari umwana mwiza iyo atashye like wenda nka mami we cyangwa dadi we badahari yaba afite ukuntu amukubita akamupyatura wenda akamucecekesha cyangwa akamufata ukuntu atamufata iyo ababyeyi be bahari rero uwo mwana uzi iyo ababyeyi be baje bita bigaragara rwose ko atari umwana mwiza habe na gato rero n'uwo mwana mwiza nawe usanga abana bamukunda ugasanga nuko nguko niyo wamutuma avuye ahagiye gutya ni intambara ntabwo bamureka ngo nk'ubwo baba bashaka ngo banajyane nuko bitashoboka so urumva rero uwo mwana mubi abagaragara ari nk'uwo nigeze kugira ari ukuntu iyo ari nk'umwana hari nk'ukuntu yabaye akinjira mu rugo twese twumva ntitumwiyumvishemo abe papa wabo abe njyewe abe umwana twese twumva ntitumwiyumvishemo ndakomeza ndahatiza ndavuga ati buriya bizaza ndahatiriza wapi umwana najya kumumuha wapa akamwanga kandi ubundi usanga iyo yari ari bumwiyumvemo abakinjira akabatangira kumufata nkabona ntamwegera none umunsi umwe ndavuga ati ndari ngiye ku isoko nabasanze kuri gate yanze ko bagumana imbere mu nzu nje ndamubaze se byagenze ngo kuva ukiva hano ngo yirukankaga inzu yose ngo avuga ngo ndapfuye wewe buretse wumva ngo yirukanse inzu yose ngo akavuga ngo ndapfuye wewe ngo aragushakisha arakubura ngo aravuga ngo dusohoke hanze nkubitaho umutima ukuntu twebwe tujye tuvuga ati ko twumva tutarimo kumwiyumvamo nkubitaho ako kantu ndavuga ati nyamara ibi bintu harimo ikibazo umutima wundi uravuga ati ariko ukomeza ubyihanganira urebe hashize nk'iminsi 2 urumva nanone nari mfite uruhinja narabyaye hano nari ngiye hari hafi nari naranze kuko ukuntu numvaga ntamwimvamo nari naranze ko afata umwana ndavuga ati kambanze ndebe wenda amare nk'ukwezi ndebe sashize nk'iminsi nk'ingahe numva arambwiye ngo ahuze ko uyu mwana nzamwiba uko uruhinja se ngo kandi anti ngo uyu mwana ngiye ngo ndabona nzamwiba intuvuza ngo nguki ngo uzanyira umwana ngo reka dango ngo namuhikitse ngo nakoreserera ko yo kumuha ngo wenda ngo tubuto ngo najye njye ku isoko ngo nkatugura ngo nkamuha ndavuga ni papa waje ndabimubwiye yahita ngo ati rero burya so maze iminsi bitekerezaho reka mu gitondo atarafata n'itorosho umwirukane ndagusubu ndagenda uzi kugenda ugahagarara hejuru y'umuntu ngo karabugende birananiye se bikananiye imyaka maze mu rugo nirukanye umukozi umwe sinagiye bigenda bita abandi barijyana ngira amahirwe buriya ngewe ndambana abakozi ngira amahirwe pe n'ukuri ndabishima Imana ubwo munsi yarambwiye ati mu gitondo akibyuka shyira amafaranga ku meza mu gitondo akibyuka ugende byo kuyamuhereze umubwire ngo nta mukozi ujya urenza hano 2:00 ngo agihari ngo genda ngo kandi gira vuba naragiye ngeze ku muryango w'icyumba cye birananira ndagaruka ndambwira nariko reka tumwihorere ushobora gusanga nyamara nta bugome twaramwishyizemo ushobora gusanga nta n'ubugome afite
hashize noneho atangiye nkajya nshaka kubona ko nimba ashaka icyo ashaka kurya nicyo mwese ashaka ngo mwese murye mu rugo nturi bumubwira ngo uyu munsi ukora iki wapi agate umunsi we ndamubwira ntabwo hari hashize nk'iminsi nk'itatu ambwiye gutyo twaberetse kumwirukana arambwira ati ubwo nyine ubanze kumwirukana ibizaba uzabyirengera ntabwo ngiye nabyinjiramo hashize nk'iminsi 3 urumva nari narabyaye najyaga igitoki ndamubwira ni rero uteke igitoki naragiye nsanga ashyizeho amazi y'umuceri ku muntu wabyaye kandi yewe ubwo nari mfite umwana gutya umwana we mfasha umwana ko umutima warabimbwiye ntuburiya ibintu namubwiye ashobora kuba atari bubikore kanjye kureba ngiye nsanga inisa y'amazi nayiki ngo nay'umuceri kandi wamubwiye n'ibyo ushaka kurya gutyo nari namubwiye uyu munsi uteke igitoki ngo nay'umuceri ndamubwira nti rero nakubwiye ko ugomba guteka igitoki ayo mazi yakureho uguzi yahise ayakura hayateka zino no ashibura gutya we yari kuyakumenaho yashakaga kuyamena ku maguru n'umwana Imana we kandi umubwiye gake gashoboka nta n'imbaraga nari nifite bari barambaze nta n'imbaraga mfite rwose nta navuga nabi ngo bishoboke nahise byari bigeze nko mu masaa 7 abana rero ntabwo ndi bumwirukane reka mworere mwere nkaho nta n'ikintu bimbwiye mpita nigira umwana mwiza nabwo ngaho yashyira hariya ngaho hati igitoki giteka noneho uhita uteka n'umuceri twe turarya igitoki uteka umuceri arabikora mu gitondo noneho nabuze numva nta kintu atanyeretse mu gitondo saa 11 urumva ko nta n'umukozi nari mfite nari bari barambaze mfite uruhinja ndavuga nawe ya narabyutse ndagenda ndamubwira nti byuka arabyuka azi ngo nyine ngo nugumubyutsa ngo akore nagani rero mpita none umutunga suragena umubwire ngo ndamubwira nti rero nikaraba utahe ego dupfuye yakaryarya nta nubwo yambajije ngo habaye iki yahise ngo reka nkarabe aseka atanabaza n'icyo umwirukaniye nta nubwo yambajije uko ndavuga n'uyu muntu agiye kugenda ndoge ubwo ndicara ndabitekereza yavuye gukara namaze kubona ikintu ndi bumubwire turatambika ngiye kumukingurira gate ndabwira ni rero hari ahantu tugiye kuzajya kandi tuzatindayo ni kandi tuzatindayo ni kandi hano hazasigaramo umuntu w'umusore urumva ko mutasigarana mbona arenze gate imana ubusobanuro atanabugusa yarasota atambajije ngo dupfuye iki urumva uwo muntu byari kugenda bikaba amahoro wari kuzisanga gukorera nk'ikintu cy'ubugome umutima ukagucira urubanza ukavuga kuki ntamwirukanye cya gihe nabyiyumvagamo umva nahisemo ngo byari binyobeye byari bikuyobeye ntiwanabaza impamvu yarenze gate ndavuga ni ukwi Imana ishimwe Mana yanjye niyo mpamvu rero aho narimo nkubwira umuntu nimba uzanye uwo mukozi kora inshingano zawe umukunda uko bikwiye umuheri berite uko zikwiye nubona adashoboka umusezerere yitahire ushaka kundi nyine uhore muri urwo nimba bataguhiriye uzahora ubashaka ushaka uhindura kandi shaho buriya baza wajya ngo buri gitondo ajya batumanyeho usanga abantu bose ari cyo kibazo bafite uwo muhuye ngo sha byaranze pe ariko buriya ukibaza shari igihe ugera wabona byanze cyane ukamusengera ni ukuri uzi icyo gihe njye mara yo mezi 6 nabwiye Imana wafashe isengesho ryo gusengera Imana kandi sujya ngo ntibyabaye yego akabugora no kuri Imana muhura nabyinshi naramutse ngende ndavuga ni Imana nago nzongera guhaguruka ngo nshaka umukozi uzamunzanire iramukuzanira koko uguze kugira ngo mubone uwo mfite nje nisokeye muri class ngiye nizire gukora exam narabyitayeho urumva abana bari bamaze kujya bagenda ku ishuri bose nanjye nkabyuka bose nkabatunganya nkabagaburira mba narabyishyizemo pe kuntegereje umukozi Imana izamu
Ebaza umuntu uri gusengera umugabo nawe uri gusengera urubyaro. Ibibazo by'ingutu bitandukanye. Nkabyuka nkatunganya abana banjye nkabagaburira nkabambika bakagenda nanjye ngafata inzira nkajya ku ishuri. Sinigiriye ku ishuri nigira muri examen nkasohoka ngiye kwitahira ngo nisubire muri kazi kanjye nsanga abana 3 ku muhanda. Imana yakoherereza. Nsanga abana 3 ku muhanda ndiwe ndigendera ubundi nafataga moto. Umva nafataga moto imbere ya gate. Numva ndashaka kwizamukira n'amaguru ndi na njyenyine. Ngiye ko mbona umwana arafashe ngo tanti ngumva mubwire. Ndamubwira ni bite ngo ni byiza ngo wamaye akazi. Wano yo mu muhanda umukozi utoraguye nanone ni ikibazo. None mpita nibuka ko nabwiye Imana ngo Mana ngiye sinzavuga ngo umukozi. Urumva ndavuga nawe ku yawe ari Imana inyoherereje. Ndavuga nturutse he ngo ndi kumwe ngo nawe yabana ngo twese ngo twaje dushaka akazi ngo tuvuye nimba ngo rukumberi. Ndamubwira nti iwanyu mama ufite mama wawe ngo yi ufite papa wawe ngo yi ufite nimero yabo ngo yigo wayima bakambwira yuko koko waje ushaka akazi ngo nimero ya mama ndayiguha. Nahise mbwira numva mama garamote bigire nahise mbwira utwo tubiri ni ngara rero ndamutwaye namwe nimugende mukomeze mushakisha ngo ubuze twebwe turajyana nubwo nyine ubwo nguyu niwe nubwo urugendo rwanyu ni rukomeze n'uyu ndamutwaye. Ibindi byose ndabitekerezaho ngeze mu rugo ndagenda numuriza moto nanjye mfata moto no mu rugo. Umugabo yari yahiriwe abona ninjira Nyakana nabo kari gato yari umwana nyine umuhanda pe byaramucanze arambwira ngo ye ngo si nkinzanye umwana atumukuye ndabimutekerereza ati ibyo bintu ntabwo umuntu ukuye mu muhanda ariko njyewe wa mutima ugajya unkubitaho njyewe navuze ko nazaguruka azanyizanira n'uyu nguyu ashobora kuba ari we. Umwana ama nimero za mama we mama we ndamuvugisha arambwira ati pe ndi umukene. Umwana yahagurutse arambwira ati ngiye gushaka akazi. Ndamubwira ni none se mufate koko nta kibazo ati waba ungiriye neza. Mama we umwana ndamufata maze kumufata ndamwerekanye ndamubwira ntangira kumumenyereza. Yaharaye 3 ku munsi wa 4 ati ndagiye. None se bigenze bite mwana wanjye bigenze bite ati ndumva ashaka gutaha mba mfashe nimero. Akazi kari kabaye kenshi se simbi nta nakazi arakoze akazi n'ubwa mbere njyango yaragiye gukora akazi ko mu rugo. Mpamagara nyina arambwira ati rero mva nkubwire nuko nari nanze kubikubwira uwo mwana n'inzerereze. Ati nuko nari nanze kubikubwira mbona mwahuje wenda nkavuga tugiye kumumfatira bivamo atari kubwo nuko nyine nimba ashatse kugenda ubwaragiye ubwo biranze. Yaritahiye mu cyari wabo agezeyo ntiyaryamye hashize iminsi 3 atajya kuguhamagara mbona nyina arampamagaye kubera ko nyine ngo yaragiye arababwira ati yari umuntu mwiza nyine ababwira byose. Nyina yanshakiye umwana mwiza utari wa wundi atari nuwe. Arambwira ati se nakubwiza ukuri rwose tuyu wanjye ntashobotse ati nuwongeye kugushakira no mu nshuti ze sinagushakiramo reka ngo umwana ngiye mwiza. Yanyerereje umwana namukiri kumwe n'uwo ku buryo abantu gatawe abakozi ndumva bikuru mujye musenga ufite discipline ako warasenze ubu urumva umwana adafite discipline urumva azafite discipline yibwiriza ibintu byose ngiye nari narabwiye Imana mbwe ndashaka umukozi uzaza yubaha yibwiriza kuko njye burananga kugenda gukontrola umukozi subyanga ni bibi naho birabaje birabaje yari umuntu mukuru uzubwenge aribwiriza ugasanga ibintu ushaka byose yabikoze nibyo nabwiye Imana nabwa ni ndashaka umukozi nzajya mbyuka ngasanga ibintu byanjye byose yabikoze
kandi atavugaguzwe nyine adashyanuka uri gukoresha iyo terima ariko bibaho hari umukozi uza kabisa uko akantu ko twasanga yakinjiyemo nibyo rero cyose hari abashyitsi akaza akicara hari abashyitsi atanazi kwicara bye nta kibazo no kuri televiziyo ariko igihe ushaka kuganira urashaka kukinjiramo ibyo nabyo si sawa uwo sinamushakaga nahaye kondisiyo nge navuze ibyo nshaka Imana byose irabima Sauda ni ukuri ni ukuvuga ngo abantu mufite ikibazo cy'abakozi mujye kumara ahaga urumva se naramubonye mushatse nta kintu wasenze ngo ubure ako disa abagore muhura n'ibibazo nako duhura n'ibibazo byinshi uba ufite ibintu byinshi cyane wamuganira ngo ndasengera umukozi ndarasengera umugabo ndarasengera urubyaro umuntu rero amenye biba ari byinshi umva story hano ntizarangira kandi ndobwije butwiriye koko biraduteye mureka dutahe tuzagaruka sibyo ariko mujye no kubareba life of three siblings turagahindura tukagire kavuga tugiye ko kaminimize ariko mu gihe tutaragahindura nibagerageza ndaza kwapininga ndabapininga murumva izi story ziri hano ubu ziri iwabo zo zikugize iranga tuzagaruka tuvuga izindi story ariko nyine ngewe in summary dusamarizinze kuri iki kiganiro turi kuganiraho niba uri umugore cyangwa uri umugabo ukoresha aba bana bo mu rugo wowe kora ibyawe sibyo umaximize uvuga ati ngiye mana ntacyo umutima wanjye nshinja nkwishyurira ku gihe amafaranga twavuganye niyo nguha ntabwo umena igikombe ngo nkikwishyuze ngo nkigukate kuko nawe wakimena sibyo ntabwo nyine usanga umuntu urashaka kumufata nk'aho ari robo kandi ari umuntu nkuko nawe wamena ikirahure n'undi yakimena ntabwo bivuze ngo niba umena ikirahure ngo uzakigukata none se wowe ukimennye n'indi ukigukata urumva wowe umaximize ntabwo bivuze ko ari abananirana ntabwo bivuze ko ari abadashobotse ariko nyine mugani wa Betty tubasengere natwe dukora ibyacu inshingano zacu tuzikore neza ubundi ntacyo tuzahabura kandi niho bishoboka ukoresha nabyo birashoboka rero hari igihe kigera ukabona ntabwo bikiri ngombwa ukageza n'umunende ukora amasuku kabiri mu cyumweru cyangwa gatatu gufasha cyangwa ukaraho ko byahanda byose birashoboka mu gihe bitarakunda tumaximize dukore ibitureba pe mwakoze nawe wakoze cyane ibaho umugisha kandi rwose mugende mu bakunde mukore subscribe nyinshi bazagaruka natubwira ko abantu babaye benshi sibyo abajya gukora subscribe turabakiriye okay bye Imana ibarinde bizu